kuvugurura ubutaka hakoreshejwe mukuno. Mu bice byegera inyanja bya Afurika y'Uburengerazuba, benshi mu bahinzi bavanga ibigori n'imyumbati mu gihembwe cya mbere cy'ihinga. Igihe ibigori bimaze gusarurwa, imyumbati ikomeza gukura kugeze mu gihembwe cya kabiri cy'ihinga. Mu yindi mirima, abahinzi bamwe bagerageza guhinga ibigori mu muhindo. Ariko kubera imvura itagwira igihe, abahinzi akenshi basarura ibigori bike cyangwa ntibagire n'ibyo basarura. Iyo ubutaka bukomeje guhingwamo nta bikungaza ubutaka bihingwamo, ubutaka burananirwa ndetse umusaruro w'ibihingwa by'ingenzi ukagabanuka. Iyo abana bacu bavaga ku ishuri basanga nta byo kurya bihari, icyo gihe twebwe abagore twagombaga kujya gukorera amafaranga kugira ngo tubone ibyo tubagaburira, tukarara ihinga. Ariko abahinzi bicaka kope mu majyepfo ya Togo babonye igisubizo cy'icyo kibazo. Kugeza aho umuturage mu wundi mudugudu yabirebye bikamurenga. Ubwo yabonye umurima wacu w'ibigori yarabajije ati, ni uwuhe muganga waduhaye umuti ngo tugire ibigori byiza gutya? Naramubwiye nti umuganga ni Mukuna. Muri iyi video turiga kuri Mukuna uburyo bwo kwinga ku nyungu z'ibigori n'imyumbati, n'impamvu ari ngombwa kuganira ku bijyanye no gukodesha ubutaka aho dutuye. Kimwe nk'inkori n'ibishyimbo, Mukuna ni ikinyamisogwe gikurura azote kikura mu kirere. Iyi azote ibika cyane cyane mu babi no mu mbuto. Ariko ibi binyamisogwe bisaruwe ngo biribwe cyangwa bihabwe amatungo, ya azote ibivuye mu murima. Mu rundi ruhande, imbuto ya Mukuna ntishobora kuribwa n'abantu. Kurandaranda kwayo bitanga amababi menshi, n'imbuto zo zisigara mu murima zikawufumbira. Abahinzi b'ijaka kope bahinze Mukuna imyaka 14 ku butaka bukennye cyane, kandi bashishikajwe no gusangiza abantu ubunararibonye bwabo. Mu by'ukuri icya mbere babonye ni uko Mukuna bafashe gucuka ibiri n'ibyatsi byona. Mukuna yadufashije kurandura ubwoko butandukanye bw'ibyatsi byona. Icya mbere ni nyabarasanya. Mu mirima yacu habamo inyabarasanya nyinshi. Iyo duteye Mukuna ku butaka buriho inyabarasanya, irabitwikira burundu. Umwaka ukurikira iyo yongeye igaterwa, ibica intege ku buryo biranduzwa intoki. Kuri suka ni icyatsi kibi cyangiza ibigori. Iyo ushaka gukoresha Mukuna mu kurandura kuri suka, ugomba kuyitera ibigori bitangiye kuba imibeya mu myaka 3 ikurikirana. Iyo ushoboye guca intege kuri suka, wayirandura mu buryo bushimishije. Tasime yabonye uko ubutaka bwe na bagenzi be bwari bwarangiritse imyaka myinshi, kongera gukungahara butanga umusaruro. Ubutaka bwahinzweho Mukuna buba bwirabura bunoroshye, ariko ubutaka butatewemo Mukuna buba butukura bunakomeye.
iyi imvura ihise ugasura umurima utarimo mukuna amazi aba yitembera ariko hari mukuna imyanda itangira amazi akinjira mu butaka ahatari mukuna urananirwa ibihinzi umurima umwe gusa iyi imvura igwa ibyatsi byona bitwikira ubutaka yahita buruma bikagorana kubuhinga nyamara hari mukuna na nyuma y'iminsi umunani butaka buba bucyoroshye ukaba wahinga inshuro ebyiri cyangwa eshatu utananirwa ubutaka burumbuka buba burimo utunyabuzima bwifitemo imborera bufata amazi kandi burimo intungabihingwa mukuna kurusha ibindi binyamisogwe ivugurura ubutaka bikagira akamaro ibindi bihingwa mu gihe mbere abahinzi basaruraga imifuka itanu y'ibigori gusa kuri hegitari nyuma guhinga mukuna basarura imifuka makumyabiri kandi n'umusaruro w'imyumbati wariyongereye ni gute rero twahingana mukuna n'ibigori mukuna ihingwa hagati y'imirongo y'ibigori mu itumba ibyoroshye gutangira tera ibigori ku murongo usiga santimetero 80 hagati y'imirongo na santimetero 40 hagati y'ibigori imigozi iriho ibipimo yoroshye iki gikorwa shyira ibigori bibiri mu mwobo kugira ngo mukuna itabangamira ibigori ihinga ibigori bya bimaze iminsi 60 bitewe iyo ibigori byabaye imibeya bishobora kotswa no kuribwa duhita tumenya ko igihe cyo gutera mukuna kigeze bagara ibigori mbere yo gutera mukuna tera ibiro 60 bya mukuna kuri hegitari maze ubutaka buzatwikirwe neza shyira utubuto tubiri mu kobo buri santimetero 40 hagati y'imirongo y'ibigori mu gihe cyo gusarura ibigori mukuna ikomeza gukura kugeza mu gihembwe cya kabiri cy'ihinga ibabi bya mukuna bibora buhoro buhoro bigatuma ubutaka bubikuwe here mu mpeshyi bituma ubutaka bukomeza guhehera bikorohera imvura ya mbere kwinjira mu butaka bitewe n'uko ibyatsi byona bingana abahinzi bamwe batera ibigori batiriwe bakuramo isaso ya mukuna iyo ubutaka budahinze n'isaso utayivanyemo imbuto za mukuna ntabwo zimera ibyo bituma amafaranga yo guhinga agabanuka nayo kubagara inshuro ebyiri cyangwa eshatu icyo gihe mbagara rimwe gusa ku butaka buheruka guhingwamo mukuna ko mukuna irinda ubutaka kandi ikaba itaribwa ni ngombwa kuyihinga buri mwaka mu gihe ubutaka bwawe busharira bunuzuyemo ibyatsi byona ugomba gutera mukuna mu bigori byawe imyaka itatu ikurikirana igihe ubutaka bwivuguruye watera mukuna mu bigori byawe rimwe mu myaka ibiri imirima yatewemo mukuna itanga umusaruro mwinshi w'ibigori n'imyumbati umwaka ukurikiraho ahatewe mukuna wahasarura imifuka 30 y'ibigori kuri hegitari mu gihe aho itatewe kuri hegitari utarenza imifuka 10 n'imyumbati ni kimwe dukuramo imifuka 30 y'ifu mu gihe ahatarageze mukuna ukuramo imifuka 4 cyangwa 5 mukuna ni ituma ibigori n'imyumbati bitanga umusaruro mwiza Enana
abagore bijaka kope baziki imirimo yatewe mukuna idakeneye kwikenwa byihari bahingira abandi bahinzi bakinza amafaranga mu gihembwe cya kabiri cy'ihinga. Nubwo mukundi ivugurura ubutaka bwangiritse cyane, abahinzi bakodesha ubutaka bashobora kumva nta mpamvu yo gutera mukuna. Iwacu nta tegeko rigenga ibyo. Iyo uvuguruye ubutaka na mukuna, hari ba nyiri umurima bakureka ukawuhingamo umwaka wose gusa bagahita bawukwambura. Ariko hari n'abandi bagira ishyari bagahita bawukwambura ako kanya bigatuma uhangayika. Ni ngombwa rero gukorana amasezerano yanditse na nyiri ubutaka hari n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze. None twize iki? Mukuna ni ikinyamisogwe gikura byoroshye kandi gitanga ibikungahaza ubutaka by'imborera. Ibi bituma ubutaka buba bwiza kandi bufata amazi n'intungabihingwa. Mukuna ikurura zote mu kirere ikanayigeza ku bindi bihingwa biri hafi yayo. Hinga mukuna mu myaka mike ikurikirana kugira ngo wirinde ibyatsi byona nk'inyabarasanya na kura isuka. Hatarimo ibibazo by'ibyatsi byinshi byona, wahinga mukuna nyuma y'imyaka runaka mu murima umwe. Ku butaka bukennye, mukuna ishobora kongera umusaruro w'ibigori n'imyumbati mu myaka ibiri. Kugira ngo wizere ko uzabona inyungu za mukuna, gira n'amasezerano yemewe na nyiri ubutaka uhingamo. Niba ushaka kuvugurura ubutaka bwangiritse, hinga mukuna.